nshuti bavandimwe nongeye kubasuhuza mbasuhuza aho muri hose ndabasuhuza mu byo murimo uko muri nuko mubayeho ndabifuriza ibihe byiza ndabifuriza kwaguka no kurumbuka uyu munsi twongeye guhura kugira ngo tuganire tuyageze twumve ibyo tubamo ibyo duhoramo twumve n'icyo twabikuramo cyangwa se icyo byadusigira reka noneho ntangire mbavugisha gatoya mvuga ku bintu bikunda kuba ku bantu benshi nkanjye ukunda kwimuka cyangwa se gutaha amakwe reka mbere ku bukwe abasore n'inkumi bicara hasi bagapanga bakakubwira naka azakora iki ngiki nyira naka azankorera kiriya se naka azakora kiriya nyirarunaga azakora bino se gapfizi biriya ku munsi w'ubukwe ubwo uwo bahaye wenda kuvugana n'abo bantu akaza kuvuga ati se naka ari hehe reka da ahubwo ukajya kubona ukabona abantu utatekerezaga nibo bagukoreye ubukwe nibo bakoze ubukwe ku buryo nyuma yaho uwo ngo wakoresheje ubukwe avuga ati se uriya we yari yatumiwe nande ko nabonaga rero mu gukora ibintu byose ko ahubwo ntayo nta mutumiye ngo uwo bita umuvandimwe rimwe na rimwe aza utari umwiteguye ibyo nanone bikunda kubaho ku bantu bimuka umuntu akakubwira ko azaza kugufasha ko azaza kuguteruza ukamutegereza ukamuheba ariko muri icyo gihe wari wabuze no guteruza ukwiye kubona ukabona hari undi uje akagufasha ngo uwo umuvandimwe ubwo rero ibi ngibi biratuganisha hehe biratuganisha ku ngingo y'uyu munsi turaza kuganira kuri mugenzi wanjye ninde ariko nk'uko dusigaye tubigenza reka mbanze mpere kuri zaburi ya 57 umurongo wa gatanu igira iti dore ndyamye hagati y'abantu bameze nk'intare zimiragura bene muntu amacumu n'imyambi nibyo menyo yabo inkota ityaye ikaba ururimi rwabo iyi zaburi uyu murongo twabyumva dute uyu murongo icyo umuntu yasigarana ni ikihe nuko abantu bameze nk'intare zimiragura bene muntu ni wa muntu imbere aba yifitemo urwango rukagira naho rugaragara inyuma naho ngaho ubwo kuba afite bibira zo mu zindi ndimi no mu bisomo muzahita mubibona ko aricyo ari aho ngaho bigana amacumu n'imyambi nibyo menyo yabo inkota ityaye ikaba ururimi rwabo buri ijambo ururimi muri bibiliya ururimi ni inyigisho cyangwa se ni ukwemera kwigishwa aha rero kukubwira ngo ururimi rwabo cyangwa se rumeze nk'inkota inkota nayo ni ntuza n'inyigisho cyangwa se imbaraga ziva mu nyigisho aha rero urumva uwo muntu wamaze kubura imbere bikagera n'inyuma n'ibyo avuga n'ibyo akora byose biba birimo uburozi bwica bene se cyangwa se bwica abantu uyu rero ntiwakwirwa umubaza ngo mugenzi wawe ninde kuko muri ubwo burozi bwe muko kuba ruharwa muri we imbere nta kintu yakubwira kiraho mugenzi we cyiza uretse kukubeshya mugenzi wanjye ninde ubwo benshi murahita musubiza muti mugenzi wanjye ni mwene data turirimbana muri korale cyangwa se mu rusengero njye nagusubiza ngo uzabimenya ko ari mugenzi wawe umunsi uzamuhamagara ugasanga nimero ye atari iyo nimero uhamagaye ntishobora kuboneka aho nubwo umenya mugenzi wawe ndashaka kuvuga iyo uri mu kibazo nubwo umenya mugenzi wawe undi arambwira ati umuturanyi wanjye uwo nabwo uzamenya ko ari mugenzi wawe umunsi amatungo yawe azamwonera uburyo azabyitwaramo uzamenya ko ari mugenzi wawe urambwira uti mugenzi wanjye ni wo dukorana aho nawe uzabimenya ko ari mugenzi wawe umunsi bazashaka kugabanya abakozi kubera ko aho mukora akazi kagabanyutse cyangwa se bitagenda neza bakavuga ko bazagabanya aho mukorana ubwo uzabona uburyo muzatangira kuregana no kugenda murebana y'ingwe kubera iki kuko umugati uzaba wagabanyutse aho ngaho nibwo uzamenya mugenzi wawe uzongera uvuga uti mugenzi wanjye ni wo dutegana cyangwa se dufatana shira umuteto buri munsi uzabimenya umunsi uzibeshya ukamukandagira ku bw'ibyago nakubwira ati bibaho uzamenye ko ari mugenzi wawe ariko natagusimbukana no gusaba kumujyana kumuvuza
uzaba uzi neza ko ari mugenzi wawe. Muri makeya umuntu azakubwira ati no mugenzi wanjye ni buri muntu wese waremwe n'Imana kuko twese turemye mu ishusho ry'Imana nakubwira ngo hoya ibyo si byo gusa mugenzi wacu yagombye kuba buri wese igihe twaba twemera ko umuntu ari mu ishusho y'Imana kandi nzi neza ko bose twese tutari mu ishusho y'Imana yena nakubwira nti mugenzi wawe udahinduka n'umwe n'Imana kuko yo igukunda waba uri mu byiza waba uri mu mafuti upfa kuba uyibona nk'Imana yawe. Mugenzi wanjye ninde? Ndacyakomeza kwibaza icyo kibazo ariko ahangaha none ngiye kugaruka ku kwijijisha kubera ko twese turijijisha. Iyo ubaza ngo mugenzi wawe ninde, ni gute se utazi mugenzi wawe? Ibyo nabyo bisaba za kaminuza cyangwa se kuzajya kubyiga Harvard. Oya, mugenzi wawe uramuzi ni uko ushaka kwijijisha cyangwa se ushaka kwigirisha. Uko kwigirisha, uko kwijijisha ntabwo ari ibya none kubera ko na Yesu yahuye nabyo. Dusome muri Luka 10 umurongo wa 27 tugere kuri 29. Undi aramusubiza ati uzakunde nyagasani Imana yawe n'umutima wawe wose n'amagara yawe yose n'imbaraga zawe zose n'ubwenge bwawe bwose kandi uzakunde mugenzi wawe nk'uko wikunda. Yesu aramubwira ati ushubije neza ubigenze utyo uzagira ubugingo. Nyamara we kugira ngo yikure mu isoni abwira Yesu ati ariko se mugenzi wanjye ninde? Ndibi ibyo bita kwikura mu isoni ni ukubaza ikibazo utagombye kubaza, ni ukubaza ikibazo ufitiye igisubizo. Harya uyu munsi twebwe ntako tujya twikura mu isoni twibajishwa ubusa cyangwa se twitoratuza dukora ibibi kubera ko twishyiramo ko tutazi mugenzi wacu cyangwa se tutazi ko mugenzi wacu ababara nkatwe ko mugenzi wacu yishima nkatwe? Mugenzi wanjye ninde? Mugenzi wanjye uzamumenya wikubise hasi cyangwa se uzamenya abagukunda n'abakwanga umunsi uzaba utari mu buzima bushimishije. Aha rero Yesu akomeza kuri 3:4 ni naho nshaka gutindaho gatoya avuga ku nkuru kuko yahangaye se akomeza atanga urugero ashaka gusubiza kira kibazo avuga ku nkuru y'umutambyi wa umuntu wakubiswe n'amabandi akamunoza akamuta ku muhanda akaza guhita umutambyi akihitira ati singiye kwiyanduza cyangwa se akareba hirya haza guhita umurevi ni ukuvuga ngo umuhanga mu migenzo n'ibindi byose by'amakiriziya nawe arihitira. Noneho haza kuza umusamaritani w'impuhwe niko bamwita aramwegera ubwo ni 34 aramwegera apfuka ibikomere bye amaze kubyomoza amavuta na divayi arigendera. Ndagarukira hariya nidusoma Izayi 1:6 turongera dusange muri ya jambo rivuga ngo kuva mu bworo bw'ikirenge kugera ku mutwe nta hakiri hazima ahubwo ni ingumasa ibisebe ibikomere bivirirana bitarakandwa bitarapfukwa cyangwa ngo byogeshwe amavuta. Sinshaka gutinda kuri cya kibazo cya mugenzi wanjye kuko nabaye nk'ukirangiza ahubwo ndashaka kugaruka kuri ibi bisebe bivugwa kubiva ku birenge bikagera ku mutwe. Nkongera nkavuga kuri uriya muntu wari wakubiswe ari mu biro wese ari wose ari ibisebe kugira ngo mvuge ku ijambo amavuta. Uyu musamaritani yamumenyeho amavuta na divayi ku bisebe. Naho hano Izayi arongera hari Izayi 1:6 aratubwira ngo ibyo bisebe ntibyigeze byogeshwa amavuta. Aha ndibutsa abantu ko Imana itareba titre kugira ngo ikumenye nta nubwo ireba uwo uriwe kugira ngo ikumenye ahubwo ikurebera mu bikorwa cyangwa mu bitekerezo yawe.
aha rero ra muntu uzira mutambyi mutambyi ni umuntu uhagarariye ikiza yaraje yica amaso arigendera abatambyi nkabo uyu munsi ntabo mwaba mubazi ndifuza ko mwamenya bakeya ariko ndumva uyu munsi aho abo batambyi bameze gutyo bari bagombye kwisubiraho abarevi bameze gutyo bareba umuntu bakihitira ngo kugira ngo batiyanduza batica imihango yabo ntaho mubazi uyu munsi itorero ry'Imana cyangwa kiliziya z'uyu munsi twicaye mu mihango ubundi ibintu bikagenda neza kubera ko twarangije imihango icyo nshaka kuvuga rero kuri aya mavuta nicyo nshaka kugarukaho ndavuga utuntu tubiri icya mbere mbere yo kuvuga ku mavuta ndavuga mbabwira nti turekeraho kwijijisha kuko byose byanditse mu mitima yacu ibyanditse mu mitima yacu ni ibihe nibyo tugomba gukora nibyo tugomba kwirinda aha rero kwirwa wibaza ngo nge ndi umuhereza bitambo singomba gukora kuri ibi cyangwa nge ndi umurevi sinshobora gukora kuri biriya cyangwa nge ndi uyu n'uyu ibyo byose ni uko wowe urimo kwijijisha ubyica nkana cyangwa se ushaka impamvu n'uduhamvu bidafite ishingiro nuko rero reka ngaruke ku mavuta amavuta yomora ibisebe ayo twabonye hariya muri Izayi ayo twabonye mu ntuza muri evangeli ya Luka ye no mu ntuza no mu Bibiliya tuyabonamo kenshi ayo mavuta avugwa bamena ku bantu cyangwa se bamena ku bintu abantu benshi uyu munsi iri jambo rigezweho abantu bari baratangiye kumbwira ngo muri iyi minsi ufite amavuta ariko kubera ko icyo gihe nari ntaramenya no gukurikirana ibingibi sinumva icyo bambwiye none ubwo nyuma yaho nabaza bakambwira ati nyine wabona umaze iminsi uduha amasengesho meza umaze iminsi uduha inyigisho nziza mbese nanone abandi bakubwira bati ubu ngubu ndi mu mavuta mbese umenye gute kuri mu mavuta ubwo tubyihorere ubwo wenda buri wese arabimenye ahubwo se tumenya kandi ari mu mavuta dute ko tutari Imana ibyo nabyo wenda bafite ubundi uburyo abantu babipima ariko icyo nshaka kubabwira amavuta avugwa hano avugwa muri Bibiliya ntahahure n'ibyo abantu bahora basigaye birirwa baririmba cyangwa se bamamaza amavuta ashushanya ibikorwa by'urukundo ibikorwa by'urukundo nibyo byomora ibisebe n'ibikomere nibyo bikiza abantu Imana cyangwa Yesu yadukirishije iki ntabwo ari amavuta yandi yadukirishije urukundo ni ukuvuga ngo ayo mavuta avugwa muri Bibiliya dukizwa n'urukundo ntabwo dukizwa n'akanwa keza cyangwa se no kumenya kuvuga bitomoye cyangwa se kwikunkumura ngo ndi mu mavuta twitondere kandi amagambo dukoresha ibintu bigarutseho kuko uyu munsi abantu basigaye bavuga amavuta abantu tukagira ngo ni ukumenya kuvuga neza cyangwa se gusohora igipindi uko dukoresha amagambo nabi niko abana bacu bazaza nabo bakajya bavuga ngo amavuta kandi amavuta asobanura urukundo ntabwo amavuta asobanura kumenya kuvuga neza cyangwa se kuba mu mwuka oya amavuta ni ibikorwa by'urukundo ntabwo ndi butinde kuri divayi kuko divayi uriya musamaritani asupuka kuri muntu wakomeretse kimwe n'amavuta byombi bivuga ibikorwa by'urukundo asimbitindaho kuko divayi nzafata umwanya wo kuyivugaho kugira ngo abasoma Bibiliya nka Yohani Batista bavuga ngo vino n'umukobanyi mbashe kubasobanurira ko ijambo divayi kimwe n'umugati bifite ikintu gikomeye bivuga muri Bibiliya bivuga mu kwemera kwacu bivuga mu mibereho yacu ya buri munsi nuko rero uyu munsi nizere ko aka kanya dusangiye karabagirira akamaro kandi nyagasani ahumura amaso yacu tubashe kumva amarira ya mugenzi wacu uhoraho ineza yawe duhoreho mukamire imbere yacu ari muri wowe mugire ibihe byiza.